Mwiriwe se? Biriwe neza. Amakuru y'iminsi? Meza. Urimo uragarukira isano imbere? Ni imbere gato, ntabwo ari kure ariko. Mwese umukobwa mwiza nkawe ugenda n'amaguru nta n'isi, uzi ko wazarwara rubagimpande? Jya ngo urebe ifoto, jya ngo urebe ifoto niba ari hafi se, hafi hatagendwa n'ikinyabiziga. Twaye iki? Ntacyo hatwaye pe. Mwiriwe n'abashuzi. Kamera bose. Twabikirije. Sister, biteze? Ni sawa. Baguhaye lifuti? Turi kugenda ariko mazi. Turi kugenda. Nta mpamvu yo kugendeshwa n'izuba, ngiye ngwino nguhe lifuti, imodoka ni iyanjye. Oh, wari ukoze. Eh? Wari ukoze. Mbese ugiye mu modoka? Genda kuri moto, ari imodoka. Mbese byose ni imyenga? Izuba. Yego, utinza, ngwino twigendere. Nta munyenga iruta iyindi, ni moto ni umunyenga. Yego, utinza, moto zigira na risque y'inzira, twigendere. Bye. Abakobwa b'i Kigali. Ukurusha amata agutwara ihugu. Oh. Ihangane. Ufite inka, ufite inka.